Intare we ye, intare nyambwana ye, ipfiki nyirangwije ye, komera hati ubuyimbura we akwe sakwe. Soma. Harimo urugobagoba, harimo urukuraza ruri kuranga imbere ya songa. Mukecuru wacu duhora tuganira buri gihe, uyu munsi nabwo turagusuye. Wari watubwiye ngo uzaduha ibisakuzo, wari watubwiye ngo uzadusakuza, tugenda tudasakuje. None ndagira ngo dusakuze maze ndebe ku ntsinda. Ariko umuntu iyo umutsinze bigenda bite? Ntabwo mbizi. Ntabwo uzi ukuntu bigenda? None se ubundi barutangire wenda twibwira mbere yuko dusakuza. Ubundi witwa nde, mukecuru? Yitwa Madagarina Nyirapagani. Nyirapagani? Nyirapagani. Nyirapagane Madagarina. Ko iryo zina rikomeye rya Nyirapagane, Nyirapagane. Okay, mukecuru, ndagira ngo twisakurize rero, dusakuze. Oya, wowe geraho, ntabwo nshaka ko Kuri tuganira. Nanjye ntabwo uri bunsinde. Okay, mukecuru, barunsakuze nk'ibisakuzo bitanu. Bajyaga bambwira ngo iyo umuntu agutsinze ibisakuzo ngo urara wikubita ku nkingi. None ubu ngubu nta nkingi zikibaho, urumva mfite amahirwe. Nunansinda ntabwo ndi, nta kibazo ndi bugire. Ngaho nsakuze. Sakwe sakwe. Soma. Harimo urugobagoba, harimo urukuraza ruri kuranga imbere ya songa. Ubwo se burasi ngicyo da harimo ariko gisubiremo nyumve neza. Ndakonje pe. Harimo urugobagoba, harimo urukuraza ruri kuranga imbere ya songa. Harimo urugobagoba, harimo urukurazo ruri kuranga imbere ya songa. Sha, ndumva ari nk'injonjororwa. Aha, ikintu cyumva. Ngicyo. Uriyuze mu icukiro. Urantsinze. Ubura kamerama uri kwirataguza ibisa. Komeza nsakuze. Nabikoramo se ko muza kubikoramo mu kanya. Sakwe sakwe. Soma. Iri wararibonye. Iri waribonye. Iri wararibonye. Ijuru. Ikintu cyumve. Ukwezi. Ikintu cyumve, umurara w'uburu. Sakwe sakwe, sakwe sakwe. Soma. Inkoko za nyirabangana zingana zose. Isi n'ijuru. Kugiye kuntsinda se ntawe ndagera. Sakwe sakwe. Soma. Karibuduri. Karibuduri. Nanjye nkuzaniye mu bya .com. Ngicyo. Akabuye mu Kivu. Hoya, ntabwo hoya, ndagusakuza ibisakuzo urabyumva neza, wumve nibyo. Sakwe sakwe. Soma. Mfite umuzimu wengera ikuzimu. Umuzimu wengera Ikuzimu. ikuzimu. Mfite umuzimu wengera ikuzimu. Umwana w'insina. Watsinzwe kintu cyumve, nanjye mpite ngutsinda. Ngicyo. Igisheke. Ah. Okay, none nawe rero ubwo bibiri ku bindi, ubwo nkuvuye nk'ibisakuzo, shyiraho icyawe tugende. Ngaho ngero nsakuze. Sakwe sakwe. Soma. Kandi. Ndagutsinda. Sakwe sakwe, kamerama. Soma. Gasongoye kadasonga. Agasongero k'inzu. Ikintu cyumve. Ngicyo. Akabere k'inkumi. Ako wagakuye kuri mukecuru nubwo wari. Sakwe sakwe. Soma. Girira igigi. Igikecuru kiri mu nzu cyonyine. Ikintu cyumve. Ngicyo. Umusore n'inkumi. Umusore n'inkumi. Sawa, reka nanjye gusakuza ibindi nka bibiri. Sakwe sakwe. Soma. Shyira amazinda ngo utume ikuzimu. Nabyibagiwe rurabosha. Ndabana ariko arumva rero mukecuru niwe ubyishe angiye sakwe sawa, dukomeze. Sakwe sakwe. Soma. Mfite abakobwa sasira ntibaryame. Myugariro. Kintu cyumve. Ngicyo. Ikawa. Sakwe sakwe. Soma. Wacyumvishe ariko ukuntu mukecuru wumvishe ukuntu mba mbizi? Wumvishe ko ndi umuhanga nanjye naganira na Ari sogokuru. umunyarwanda. Sakwe sakwe. Soma. Mfite abakobwa beza baranaga amajosi. Ibishyimbo. Urugoyi rw'ibishyimbo. Ntabwo bavuga ibishyimbo, bavuga urugoyi rw'ibishyimbo. Yakisha Nawe ariko. ndagutsinze. Twagiye. Komeza, twagiye mukecuru. Twagiye rwose, bizane, ndaganza n'ibya .com nawe uzane ibyawe. Sakwe sakwe. Soma. Nkuriye urushyura ishyamba rirahubangana. Ijambo rya perezida. Ikintu cyumve. Uvuze gute? Nkuruye urusuri ishyamba rirahubangana. Umuriro. Ikintu cyumve. Ngicyo. Ibarizo ry'ingoma. Ariko wowe ntabwo ari turi gusakuza. Wowe urimo uranyicira kuko urumva wowe urimo uranyicira. Reka nsakuze na mukecuru umutsinde nawe ngutsinde. Mukecuru uravuze ngo ni iki? Ibarizo ry'ingoma. Ibarizo ry'ingoma. Nsakuza ikindi. Ngo icyo ni kimwe. Sakwe sakwe. Soma. Mfite umukobwa wanjye nyiragusabwa mbere. Ngicyo. Ikigori sakwe sakwe. Soma. Mfite umukobwa wanjye nyiragusabwa mbere. Harimo byinshi. Iyi ntuza igitoki. Ikintu cyumve. Icyo. Imisigati. Ko nubu ugiye unjyanye. Ndabikura hera. Ah, kanange nshakishe numve. Komeza unsakuze ntacyo. Komeza unsakuze abana bato bigireho nanjye nkomeze mbyiga. Saka saka. Wowe ntabwo turi gusakuza. Mu mikrofone yako nayo dusakuze. Nyine sakwe sakwe. Soma. Ikidimba kweri. Umukecuru uri mu nzu wenyine. Kiri mu cyumba. Kiba cy'ubwatsi. Wakishe. Sakwe sakwe. Soma. Ca bugufi duce nyoko indiba y'innyo. Igihaza. Kiri mu cyumve. Ni igihaza. Kiri mu cyumve. Ngicyo. Igikoro. Igikoro baragikata hasi rega ni ibintu bisobanutse. Sakwe sakwe nyine. Soma. Fata so nkungute nyoko. Ndakize ko kiragiye niba ari urwiri. Urasa urwirira? Ataso nkungute nyoko we salade. Ngicyo. Isuka ni urwiri. Ariko ninavuze urwiri Urwiri, urumva ufiteho urwiri, ufiteho urwiri. hatanu. Hereza mukecuru niwe usanga kwanza wowe urimo urabyica. Turanahimba ariko. Oya ntabwo bahimba. Komeza mukecuru. Sakwe sakwe. Soma. Ca hasi nce hejuru. Imvura. Ikintu cyumve. Ngicyo. Umugozi n'ibijumba. Rwose. Komeza mukecuru, komeza ndakumva. Aha, iryo ni iby'abana nibura ry'inka. Sakwe sakwe. Soma. Nyoko arusha mama kunyiganyiga. Ngicyo. Mu kinyabwoya. Mukecuru amanota akomeje kuyakuramo. Akomeje kuyankuramo rwose kandi ubu byagiye nanjye nari ariko byagiye. Nta byibagiwe noneho. Aha. Sakwe sakwe. Muhereze mikrofone nawe nsakuze. Sakwe sakwe. Soma. Abana banjye bangana bose. Abana banjye bangana bose si urwego rw'ibishyimbo se? Kimucyumve. Abana banjye bangana bose. Amacumu. Kimucyumve. Nko mbyibagiwe ngicyo ndakibagiwe. Ese nijoro umushuti wanjye. Okay. Sakwe sakwe. Sakwe sakwe. Soma. Icwende rimbaye kuremba ngukoreyemo. Ukwezi. Ni ukwezi ariko nanjye siko nari nyibagiwe. Sakwe sakwe. Abana banjye rero barara bahagaze. Bwacya bakaryama imyugariro. Ubona umuneke. Isakuza ikirangize. Sakwe sakwe. Soma. Ndakibagira. Sakwe sakwe. Soma. Mvuye hanze ndeba umuntu ngeze mu nzu ndamubura. Imyenge y'inzu. Kimu cyumve. Gicucu. Sakwe sakwe. Soma. Ngeze mu gahinga mfunga feri. Ibere ry'inkumi sakwe sakwe. Kimu cyumve. Inzara ya saa sita. Sasa bagukopeje. Sakwe sakwe. Soma. Aho twagendaniye wambwiye iki? Gicucu cyawe. Sakwe sakwe. Soma. Ako kigira kiragiye. Ca hirya nanjye nca hino haduhurire hariya. Ntabyibagiwe. Umukandara n'ibindi byose bimeze nkabyo. Sakwe sakwe. Soma. Heza mukecuru kwanza tubanze sakuze wowe wabivuze nawe. Nimbyibuka ndakora. Sakwe sakwe. Soma. Ko harengeye siko kumva. Ko warengeye siko kumva? Umusatsi. Amazuru. Ngicyo. Agasongero k'inzu. Rwose kabisa. Ibisakuzo numva tugiye kubisoza kuko ndabona nabatsinze cyane. Ngiye nazanye byinshi muri gusakuza abantu babiri. Soma. Sakwe sakwe. Soma. Fata mikrofone. Inka nyikama. Igaramye. Umuvure. Sakwe sakwe. Inka nyikama igaramye. Nanone. Ni byinshi ibyo ngibyo wasakuje kimwe ibyo byihorera. Sakwe sakwe. Aha. Umukecuru uri mu nzu wenyine. Oya. Kiri mu cyumve. Umukecuru wokejwe n'igikoma. Ese ubwo ngubwo. Sakwe sakwe. Kamanutse kiberanga kazazamuka ari hamana. Gafaranga kwisi. Oya. Ngicyo. Akababi k'umuvumo. Sakwe sakwe. Soma. Kaca bucece. Agacebe k'ihene. Gaca bucece agacebe k'ihene. Zuruba. Mukecuru aragukopeje abana banjye. Barara bagenda banze guhagarara. Amazi. Amazi ameze ate? Umugezi utemba, ntabwo ari amazi. Umugezi utemba, kandi nta nubwo nari nkizi, nari ngitekereje siko uburyo bya bintu bikaze. Heza mukecuru, ongera nsakuze. Sakwe sakwe. Soma. Negetse umutiba ku ngoma bagahindura, n'ubu nturinjira. Nturinjira amazuru. Yeah, sakwe sakwe. Soma. Naharuye imbuga ku ngoma ya Gahindiro, n'ubu ngubu ntiramera ubwatsi. Ah, nabyo bijya gusa nabyo, ariko niba ari umusatsi, ni umusatsi, ni igikira ikiganza. Ah, arakishe. Ndagikoze. Eh. Mumpe amashyi sha, mumpe amashyi mw'abana, murumva ikintu nkoze ko mukoma amashyi, mumpe amashyi. Komeza nsakuze mama. Nyiramwineneka kubera iki se? Ndakumva mama, komeza nsakuze rwose mukecuru. Ndebe ndebe. Abana mujye mwumviraho, muze mumenya ukuntu abantu batarama. Ubu turi mu gitaramo, turi kumwe n'umukecuru, murabona ko ari kutubwira amateka anatwigisha gusakuza. Sakwe sakwe, kamera mama. Yego, soma. Tuye ku kavumvuri twivugisha. Ngicyo. Radiyo ya mu gitondo. Sakwe sakwe. Soma. Nshinze inkingi imwe ndasakara. Igihumyo. Sakwe sakwe. Soma. Ah, nyirabugenge n'ubugenge bwayo. Inkoko kubyara itagira Nyirabugenge n'ubugenge bwayo. Inzoka gucuza itagira. Nyirabugenge n'ubugenge bwayo. Byakunaniye nawe. Komeza ki mu cyumba. Icyo. Ifu kuba mwobo ntitokorwe. Iwe ni ikiza. Nyirabugenge n'ubugenge bwawe. Inka kuba umukara igakamwa yera. Komeza mukecuru. Sakwe sakwe. Soma. Nshoye mweru nkuragaju. Iki gihe Imana- amata. Nshoye mweru nkuragaju. Ngicyo kandi ari nkizi. Ifu n'umutsima. Epfo n'umutsima nibyo. Reka nze nanjye ngushakishirize mukecuru, ndebe ukuntu mbyibuka. Nanjye nzi ko nataramye. Eh? Narataramye. Hereza umusista, umukobwa wawe nawe akomeza asakuza, umwuzukuru wawe. Ndashaka umunsi ko dutarama agati kagaturika. Ndabizi ko nabyibagiwe. Mukecuru, uretse kugenda tugenda Narabyibagiwe, ahubwo we nsakuza ndaba mbyibuka. Oya, komeza. Sakwe sakwe. Soma. Ah, ayi. Ahise se umukecuru ubuze inkono y'itabi? Sakwe sakwe ahubwo. Soma. Niki cyatanze umuzungu kwambara ikaruvati? Kiyone nakibonye uyu munsi. Reka da. Sakwe sakwe. Soma. Gatiti bahetse gatindi niyo ntibeshye. Ngicyo ni gatiti baka. Umuzungu ku igare banza ahari niba bitahura. Sakwe sakwe. Soma. Fata inkoni nanjye fata indi ryo gutanga, rukara yasaze. Ndakibagiwe pe. Ikivumvuri. Ni ikivumvuri koko. Mbo hereza mukecuru nawe yabyibutse. Reka sinari. Mukecuru, ariko urumva nanjye ko ndimo ndasaza. Harya 5 ntabwo nari nabigeraho. Oya. Ah. Wowe nagutsinze byinshi, ntabwo muransubiza, nabatsinze byinshi rwose. Ariko sakwe sakwe. Soma. So na nyoko bapfaga iki? Akayuzi ko mu rubibi. Sakwe sakwe. Soma. Nyoko si ukunyahurutuye. Ngicyo. Impegeri. Ariko jya uhereza ujya ugwa mikrofone kuko turagira ngo abantu Sakwe sakwe. Soma. Nyoko si ukunyahurutuye. Imegeri. Ese wagira ngo werekane ko utsinze? Ndumva rero ibisakuzo. Kujya kwiryamira tutataramye, reka twiririmbire akaririmbo noneho ka kera dutarame. Sakwe sakwe. Soma. Abasirikare b'i Kamembe barasa imbunda bazicuritse. Ngicyo. Imyanana. Imyanana. Kugisara b'i Kamembe wa. Ab'i Kamaguga. Mukecuru, kugira ngo mukecuru ajye kuruhuka, murabona ko bwije, ariko Twafatanye ubutaha bamwe. tuzakomeza dusakuze, twigishe n'abandi gusakuza, tunakomeze dutarame. Ndagira ngo dushyire akaririmbo nyine dususuruke, tunakacenye kamwe ka kera, hanyuma nuko biraba bimeze, hanyuma dusoze ikiganiro cyacu. Ashyiramo mpere mikrofoni hanyuma tugashyiremo. Twagiye, komeza mukecuru, tera gatere rwose ako wumva kameze neza nyine. Ka kera. Kamukomera amashyi. Gahore. Uhoraho muvandimwe. Mukecuru duterere. Mukecuru ushaka rwose duterera rwose akantu mu ndirimbo za kera. Abantu bajyaga bagira bagatarama nyine ukabona. Tengabe ngangare. Yego nyine wararoye. Komeza komeza utere ndajya nkwikiriza. Arega nta. Wowe Nabyibagiwe. Ingangare. Reka gatere, mukecuru, tera. Erega mva. Tera, ndakujya nkwikiriza. Tera rwose, nta kibazo, nawe nikiriza. Reka nze. Warazibagiwe? Intare, intare we ye, intare nyambwana ye, ipfiki nyirangwije ye, komera hati ubuyimbura we, uwabara iryo yabonye eko bagira ngo arabeshya ye, isazi impano y'inanga ye, ingenzi irayicuranga ye, rucuragiza we ye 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 ye, sitani zirasi ye, tugira inshuti we ye ye abaryabo ye, ko wagira ngo arabeshya, isazi impano y'intama ye, inyanzira y'icura ye, rucuragiza we ye ye ye. Ye, ako ni kamwe. Shyiraho akandi noneho, nanjye ndahagurutse, urangiye ukabyina. Ako mwakavugaga ryari, mukecuru? Habaga ari ryari, habaye iki? Ako kantu kabaga ryari, habaye Ako iki? ngako se kabaga mu bagitaha ubukwe bwa nijoro, bigeze nko mu ma 8:00. 8:00 z'ijoro bakiri mu bukwe nibo bakabyinaga? Okay. Byabaga ari byiza cyane. Rero ndacyabyibuka ra. Ntako wabuzi bajyaga baririmba bagejeje umugeni mu nzu, ubona ngo tuhite tugacinyaho nka kamwe? Nako bajyaga baririmba bagejeje umugeni mu nzu. Ye, mukine burakeye ye, mukine burakeye ye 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 ye. Mukine burakeye. Ye. Mukecuru, urakoze, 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 urakoze cyane. Mukine burakeye. Ndabona tuzagaruka ikindi gihe, ndabona bwije, tuzagaruka dutarame, dukomeze dutarame. Kandi ngira ngo Abanyarwanda n'Abanyarwandakazi murabyumva ko tugifite abantu bakibuka umuco kandi bagishaka no gutarama. Nkaba navuga ngo Imana iguhe umugisha cyane. Ubutaha tuzagaruka n'abantu bashaka ko uzazana tugataramana n'abandi bakuru, tuzaguhuza n'abandi bakecuru n'abasaza, hanyuma dukore ikiganiro kigali kigali kirambye kandi cyiza.